Ijambo riryoha cyane ni ijambo ryohera kandi rikabasha kunezeza uribwirwa. Mbese ni ijambo buri muntu wese yifuza kumva umunsi ku munsi, ndetse ayo mahirwe hagira abantu bake cyane. Kandi wowe wahiriwe no kumva hari umuntu wo kubwira ijambo nk'iryo ngiryo, igihe ni iki kugira ngo umufate neza kandi umenye agaciro kiwe mu buzima bwawe? Ese wowe waba ufite umuntu ukubwira ndagukunda, cyangwa se ufite umuntu ukuzirikana umunsi ku munsi, isaha ku yindi ukubwira ingano y'urukundo agukunda? Ijambo ndagukunda rifite agaciro gakomeye cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi, kandi wowe ndakwifuriza kujya uribwirwa kenshi gashoboka, ndetse no kugira umuntu muramba n'ubyiteka ukubwira ijambo nk'iryo ngiryo. Reka ngusuhuze kandi nkwifurize ikaze, wowe udakoma kubana natwe umunsi ku munsi, wowe ufata igihe cyawe warangiza ukabana natwe. Reka ngushimire, wowe yitwa Kamikazi Rosette yaratwandikiye avuga ngo ndabakunda cyane, ariko nifuza kumenya ese umuntu yabasha kubwira umuhungu ko amukunda? Ndagushimiye kandi n'ukuri mwene yungu kugira ngo ngusubize ikibazo wari watubajije. Hanyuma Kamikazi Rosette aho uherereye aho ariho hose, n'ukuri reka uguhe igisubizo, hanyuma n'abandi bakobwa bagenzi bawe cyangwa se igitsina gore muri rusange, umuntu utekereza ko byaba ari ibintu buhari bitaboho cyangwa se biteye ipfunwe kuba wabwira umuntu w'igitsina gabo kumukunda, reka ngusubize kandi n'abandi turaza kumviraho. Igisubizo ni yego, birashoboka cyane rwose ko wabwira umuhungu, umusore cyangwa se umugabo yuko umukunda. Icy'ingenzi ni uko uba utamubeshya, kandi hari ijambo rivuye mu nda y'umutima wawe ku buryo utazabyicuza. Mu buzima bwacu bwa buri munsi, ubuzima tubayeho, dukenera urukundo, dukenera ni ukuri umuntu utwitaho cyane, kandi ikintu umuntu utubwira ngo ndagukunda. Hanyuma rero ushobora gukunda umuntu ukamusarira, ukumva kwihangana birakunaniye. We mukobwa, hari geste ushobora gukora kugira ngo umwereke urukundo rwawe. Ushobora kujya umukorera utuntu tumwe na tumwe, ushobora kujya umuha impano zimwe na zimwe, ushobora kujya ukoresha amagambo meza cyane yuzuye ubwenge, yuzuye ubupfura. Icy'ingenzi ni uko ibintu byose ubikorana discipline, akabona ko ari ibintu birimo ubupfura ndetse n'ubunyangamugayo. Igihe cyose ntabwo ariko abantu bagira imbaraga zo gutobora ngo babwire umuntu ko bamukunda, ariko wowe utabishobora ushobora gukora geste runaka nyine ukabinyuza mu bikorwa no mu buryo umubana ubuzima bwanyu bwa buri munsi. Ushobora kumutungura ukamukorera utuntu tudasanzwe, hanyuma hari ibikorwa bishobora kukugererayo bikaba byakuvugira. Birashoboka nanone ko uwo nguwo uri gukorera ibyo atabasha kubibona, cyangwa se yanabibona akabyirengagiza, ni nawe kumva ko atari ibya nyabyo, kuko birashoboka cyane. Hanyuma igihe ugerageje amahirwe yose ukabona ntabwo biri gukunda, cyangwa se ukabona nta kintu biri gutanga, ndakubwiza ukuri kugira ngo usezwe n'urukundo cyangwa se wumve ugeze ahantu kure cyane, ushobora wenda kumwimvita mugasangira wenda nk'ahantu runaka uzi, kuko byanga byakunda umufiteho notio, hari ibintu bimwe na bimwe uzi akunda. Ushobora kuba mwicaye nk'ahantu, hanyuma mu bwitonzi bwinshi, mu bupfura bwinshi, hamwe n'icyubahiro mugomba nk'umuntu wakunze, ushobora rwose kumubwira ukamubwira ati mbese wari uzi n'ibindi, urabizi nyine tumaze igihe tuziranye mu kazi, ariko pe mbona uri umuntu mwiza, uri umunyangeso nziza, kandi kuko ngufite n'inshuti mu buzima bwanjye, numva biniryoheye kandi numva bikunze cyane. Ati urabyumva ute se, ukomeje kumbera inshuti idasanzwe? Ya ukoresha amagambo nk'ayo ngayo, urumva ntabwo uratobora nyine umubwire ko umukunda, ariko uburyo uri kumuganiriza nyine aba yari umuntu ucengera akabasha kureba kure yahita abyumva. Rero hari igihe umusore ukoresha n'ubu buryo akaba yabyumva, ariko nita kwereka ko yamenye ikijya mbere yeze.
bikakuvuna cyane, ukumva umutima wawe uraremerewe, uko bwije n'uko bukeye, ukajya wumva urananiwe pe, ukumva kwihangana nyine biranze. Komeza umuganirize, ujya deep, ariko nakomeza kuba atarimo kubyumva, nibwo ushobora gufata umwanzuro wa nyuma wenda ugatobora ukabimubwira. Komeza umuganirize umubwire uti ni ukuri kuvuza mu buzima bwanjye numvise hari byinshi bihindutse, nubwo tubanyeho nk'inshuti nyine zisanzwe nka musaza na mushiki, ariko wahinduye ikintu gikomeye cyane umutima wanjye, wahinduye ikintu gikomeye cyane muri njye, mba niyumva nk'umuntu udasanzwe nyine, mba niyumva nk'umuntu utandukanye nk'uko nari meze imbere utaraza mu buzima bwanjye. Hanyuma ntabwo ushobora kumwubahuka na gato, kuko umuntu ukunda uba utekereza ati ashobora kumbera papa wawe, kuzambera papa w'abana banjye, ashobora kumbera nyine urukundo rw'inzozi zanjye. Rero wirinde kuvuga amagambo yatuma wicuza cyangwa se ashobora kumukomeretsa. Hanyuma ukomeza kumuganira, gerageza umwegere gato cyane, ushobora kutamufata mu kiganza, ushobora kutamusoma, ushobora n'ubuzima bwo kuba muri rusange. Rero ugafata ikirahure ukaba wenda wahamusomya, ukamusomesha, yes. Ushobora gufata muri rusange wenda nka furuyi, ushobora wenda gufata nk'urubuto runaka ukaba wamutamika, ariko ibyo byose ni ukabikora muri disipurine, ntushamaduke, doka ntusare, yes. Ko abahungu ntabwo bakunda nyine umukobwa usara, usahinda cyane, yes. Hanyuma n'umusomesha wenda nko kuri ji cyangwa se ukaba wamutamika nk'ubuto runaka, uraza kureba mu maso ye cyane, urebe uburyo ibyo bintu abyakiriye nyine, urebe ariko nyine ushobora kuri kwenda umuntu wakora nk'igikorwa runaka nka jesite runaka, hanyuma ukamwitegereza ubona ukuntu nyine abyakiriye. Ese umuntu mu maso wabihiwe hari ukuntu amera ukabibona ko abihiwe n'icyo kintu, hari ukuntu nyine n'umuntu aryoherwa n'ibyo bintu cyangwa igikorwa ukoze ugahita ubona neza ko kimukoze ku mutima, ashobora nyine ejo guhita ubona ahindutse akagira indoro idasanzwe, cyangwa se ukabona mu maso ye huzuye akanyamuneza, akamwenyu, ndetse ukumva nyine ari gushimye ko ati merci mva ndabikunze cyane mana yanjye. Ushobora no kubimukorera nawe ubwe ako kanya gahita bigukorera, nyine uhita umenya ngo ese uyu muntu mbwira ko mukunda byibuze hari amahirwe angana iki yo kuba nawe yabyakira neza tukisanga mu rukundo, cyangwa se ukaba wamenya ngo ni njye mukunda ni njye gupushinga ariko we ntibisanzwe. Utwo dukorwa twa hato na hato rero tuzakwereka we uruhande aherereyemo. Hanyuma Rosette rero tuje icyo kibazo, ibyo byose nubikora bizaguha umwanzuro wo kuvuga ngo nimbwira ko mukunda bizashoboka kugira nawe twinjira muri urwo rukundo cyangwa ntabwo bizashoboka. Hanyuma inama nziza rero ugirwa nyuma y'ibi byose nkubwiye, none ibyo byose umukuru ukabona ntasa mutima, ukabona ikintu bimubwiye, ibyo byose ubashije kuba witunzeho, ukabanza gukomeza nyine kumukumve, ukabanza kumwinjiza mu rukundo cyane, ariko ubikora jesite runaka nyine utuntu twose twaba turi aho dukora, ukabona arabikunda, ukabona nawe arabigukorera akwishyuye. So ibyo uvuga ngo akiba ukagiha umugarura, hari ukuntu ushobora kubimara akantu kamwe nk'igikorwa wumva ko ari ibintu nyine biri sempo, ariko wakwifata nyine birenze cyane, ushaka gukorera ibirenze ya umuntu waba muri kumwe mu rugendo. Rero ukwiye kwitonda cyane, nubwo kubona ko ibyo umukuriye ari kubikunda, kunyakira neza, kubona feedback nziza, ushobora gutobora ya. Hanyuma nubwo kubona ntibimufashe, wowe ukabona ni wa muntu nyine nta kintu bimubwiye, uba witonze kugira ngo utaza kumva ko umukunda bikarangira ushavuye, bikarangira ugize agahinda kenshi ukagira depression, ariko umutwari gake mushyira umukunda gake gake, urushaho kumumenya, urushaho kumenya ibyo akunda n'ibyo yanga mu gihe gito cyane, uzamarira kumumenya, umenye nimba ari amahirwe yawe, kubera ushobora ko ushobora gukunda umuntu utagukunda agufata mushiki wo kumva umubano n'uwo nguwo, iyo ushobora kuba nyine umukunda niwe yaragusariye, cyangwa se ushobora kumukunda cyane nawe mwereka, bigatuma nawe arushaho kugenda kwiyumva musoro. Birashoboka ko wabwira umuntu kumukunda, ariko igihe cyose udahubutse, igihe cyose wabanje kwitonda bihagije kugira ngo bitazavaho nyine wicuza. Nk'uko ibyo wabikoze bisaba kugenda gake no gushishoza cyane, no kubanza kumekina shuwa ko uri proud, yes, cyangwa se kumekina shuwa ko hari amahirwe menshi ko wakwakira igisubizo cyiza,
Yes, reka mbashimire cyane rero mu gutoza kuri muri iki kiganiro cy'umunsi, aho twagiraga inama inshuti yacu Kamikazi Rosette wari watwandikiye tubaza niba bishoboka ko wabwira umuhungu ko umukunda, hanyuma nizere ko n'abandi bose bajyaga batekereza nk'ibyo ngibyo bakababwira ko bidashoboka, bakumva ko iyo ari amabara cyangwa bakoze ishyano, bose nizere ko dusangiye kino gisubizo. Murakoze cyane rero, reka mbona bikeneye gukurikira ibiganiro byacu turi kubategurira, kandi bizaba byiza cyane, reka dusubire ubutaha.